Anyagurika twumve. Nakuruka. Aha. Reka murebere mwako mukobwa mwa. Tuzi ko zize zivaho walayi. Siko kariya kanyagwa kazadukoraho mwa. Mbega umukobwa w'ininja agutega iki cyatanu. Dore ukuntu abigenje araye. Ndagura uruhu rwomotse mwa. Arakwishe walayi. Ubonye ko ubonye nagukoreye. Nawe reka ukomeza kunzekagurikiraho mwa. Ewe mana we. Ko urugo rwawe ngagira ni indogobe igiye kunja. Biriya bibizu byawe wihaye. Yewe. Twagira ni urusabuni. Ndabira hasi ni mutuku sha. Hahise haba umukara kandi hahari inzobe sha. Rurambugama mwa. Aragwaye. Ndebere mwa. Ko yaguriye. Habaye. Hahise haba umukara reba reba reba. Nawe wambwa uri kundera ubwoba mwa. Iyo habayemo kamese ni gukubeshya wewe. Uransekeje utunyara ku mugore. Meze bite? Turaba munywanyi wanjye. Ntabwo wari ukomeje bya Ndebere mwa. hano se mwe Wahora n'iki? Ndebere. Zana amaso yawe rero ngo urebe. Zana amaso yawe tukurebe. Habaye iki Hari mwa? umukobwa umuteye igishyi cyaganje. Wa ngurube wenda umbwire ngo wabaye umukara. Habaye umukara nyine se bakurebera wagira ngo Genda wagipande we. Navuze ngo umukobwa yamukubise urugi. Reba, reba, reba. Aka kagabo Mureke kwimenagura mwa. Yambaye n'ibyo gupfunyika. Turebe. Itamara ritomeye. Mwana w'isi mwa. Yamupfunyikiye. Ariko mwana cyane cyane ko utari bubyuke. Ariko nanjye. Isi ibishi barabipfunyika. Uziyagira atageze ibyo nari ndamukorera. Nari ndamutatamura. Nasi ko yaguciye. Ubwoko burawe. Nawe w'inzobe se. Nawe se Uyu uriya mukobwa ngewe yankunze. Umeze nk'ikibuno cy'ingurube. Uriya mukobwa yankunze wanyu. Ntabwo mwabibonye? Ahubwo se ubundi mwige ko muri ibihetse mwari muhari. Genda wakimasa we. Ikisima cyo kibe kimeze nk'ikintu. None se nkubaze agukubise agukubise Uretse gato, uretse gato, Akubitwa n'abagore. uretse gato. N'abagabo barimo. Aba ni abagabo. Akubitwa n'abagore. Uretse gato. Mufatarane ngo mbite ngitatamurira mu nzira. Kiramba mitemo. Aragwaye mwa. Dore igishyi mwana. Nose uzi impamvu yagukubise? Wazanye n'imwemwe mwa. Ziriya. None rwavumva namwemwe rugero uwo ufite Uretse imwe. gato. Urebye ukuntu kabagiye kugirwa. Uragarutse. Uretse gato uzi impamvu yagukubise uri igikara cyane. Uzi ko atakubise urugi. Ahubwo yamukubise ngeya. Wowe oya, wowe kuri iki gihe uremera. Wagatikoromere kakana ariko nawe ugikana nini. Ni wowe. Kangubaze. Utagira mtetero wenda. Njye wemera uriya mukobwa Ceceka nkubaze kuri ihungwe. Wowe urafata umukobwa ugahita ugashaka kumusambanya mu nzira aho ibyo bikakugera. Ngomba mfatire igihebeba. Igihebeba. Noneho wawushije gufata umuziki. Itinze mu mayira birapfaga. agasekurume. Itinze mu mayira birapfaga. Urata njyewe ntamutwaye neza. Iyi daga iri kwihara. Iyi daga iri kwihara. Udatinze mu magambo. Udatinze mu magambo uwo mukobwa ari. Amanutse hano hepfo sinzi aho agiye. Ariko ushobora gusanga mu minota mike yagarutse. Twicare. Bereko bayashasha buriya byigwanishijwe none Mwebwe ko muri kumbinga, muri kumbinga. Mwe mutegereze. Muze byateka igihe biri kwitesha imitwe. Oya ngwino wicare Biri tumutege. guteka imitwe, biri guteka imitwe kugira byambura abantu. Umva nkubwire wagisaza ufite umutwe umeze nk'uw'ingagi. Sorry. Wese ufite umutwe nk'uw'imbeba. Uzira ndogo cyakoze kirimo. Ufite nk'uw'inkende. Umeze Reba. Undi bintu nibyo twagakwiye. Singuye. Umva umva. Oya yagukubise atambaye kugukubita. Tebereze mbere umwe. Ni wese mukubise. Muri kucukurura kuzimu muri kukurura mwangende mwe. Rasi niwe wagukubise? Nemehongo. Nta mahongo. Uriya mukobwa arankunda. Ishamuve mwa. Ni wowe wakubise. Cyamwe mumeze ngudukende ndo muzi byo burimo mwangende. Wowe wagira nta n'amatwi ugira. Ariko wakwiyamini. Wakwiyamini mwa. Muretse. Ikintu ndi kureba uri kukireba. Ari hasi. Ikintu ndi kureba uri kukireba. Si munsi y'inuza, si munsi y'ipantaro. Nyine abafite ingwe bajya ibihi. Si munsi y'ikibuno urahagera. Abafite ingwe bajya ibihi. None we biriya birimo by'ibijumba birirwaga muri bwe bwiri no yarunde. Oya. Zari ikintu turi kureba. Kiriya kintu hejuru. Hariya shabare. Haraposheje nk'imashini nabonye mana. Ahubwo Ziriya nzoka z'umutuku. Oya. Ubugabo bugufi bwose bugirira. Ubugabo bw'inzobe bwose aba ari ububwa. Ariko mbere Ubwo nawe wabaye nka Oya, njye ntabwo ndi nabaye inzobe, najya kwisiga ivu. Rekura musheri wanjye mubahamagara. Muhagarire cyane wawe wacu sha. Ariko yino ngima, iyi ngima yabaye sheri wayo jya. Umwishigisha yararusoma. Awa siba guhamagara amakasi abakobwa kuri bahamagara. Ntabwo ari gutyo sha. Sheri. Muko. Akinu. Yitwa Kigurube, hamagara Kigurube. Ngwino ngo ijana. Nako ajya kugira za. Ariko umuntu yanagira uko agira katari kuza. Ndago ndi manye ndago narimba. Uko bari bavuze ngo uragifite. Igiki? Mubwire yavuze igiki. Hajya ni igiki. Komandi. Hajya. Reka twigendere. Bari babitubwiye, umukobwa batimbure bonyine sibyo? Twigendere. Munani umukobwa. Iki kitani tukuru kigira. Ejo. Gerageza mwa. Kabwarune. Mubwire iki cyagukubita. Data muko. Kuvuga mwiza ngo Si mwiza. Mwiza cyane, ni mwiza. Umukobwa. Sheri nako. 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 Nawe ni uwanjye. Data. Uretse gato. Umukobwa ni mwiza. Umutangura. Ajya bakwitaga. Umutangura ni igitoki. Ariko murantangaza. Abahungu b'imbobo nkamwe b'ingegera abajura babi. Muri kumamagara mumamagarira iki? Amayi. Ingegera, imbwembi, imbobo, abajura, imisega nta n'iso. Avuze ngo iki? Aha. Oya niwe mbajije avuze ngo iki? Kandi nibyo ngiye wakagombye kukubaza. Oya tubwira avuze ngo iki? Ndabona mutuzuye. Murinjije n'umumaramara. Oya ubuta gute avuze ngo oya ngenda kubaza. Oya umuntu w'imbwa. Uvuze nde uvuze. Mwese muri ingegera muri imbobo. Ariko se jegeza mwamwambaye bwe sinabwo muri abajura nta n'iso. Hano bakita gatariyani. Twese se. Twe ntabwo nabaye inka. Mvuze uriya. Mvuze uriya. Imbwa sha. Jera umuntu w'umugabo wihaye kuki nge mbimbwa gute sha? Kubyo nkubita urushyi se. Kandi ariko wimbwa ngewe anutsinga. Cha ntukagitibwa sha. Niyo bibwira. Mbibwiye uriya. Mbibwiye uriya. Uriya. Suzari. Uriya. Wowe. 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 Avuze wowe. Avuze wowe. Nababonye mu bwenge bwanyu. Mu bitekerezo byanyu nagiye kubona muri bimara muri bimaze. Uvuze nde? Wowe. Wowe. Yewe. Wowe. Ni wowe. Wowe. Ubundi twafatana tukakagira. Uvuze wowe. Avuze wowe. Ngorata. Ahubwo akabizu nangahe? Akabizu nangahe? Ahubwo uko mumbona siko meze. Ahubwo mumamagara iki mbwira muri kunshakira buvana ubugegera aka. Ntabwo njya nkundana. Ntabwo njya nkundana. Avuze ngo iki? Gusa ubwo ni ngombwa kubona umuntu ngana gutya yakundana n'ubuzingo nga. Ahubwo urabona yakundana n'ikintu nkawe gawe wagira ngo wagira ngo uri gushunga. None se mukoraho ni njye uramukoraho. Ese ngorate umvarate. Ajya twigendere. Yenda hera. Kure wawe. Shagede sha. Se wewe wakanga mufate. Bakwiyame ntabwo uri kumva. Kuko mutari kumva. Twigendere rate. Ndamujyana. Banza gikwanga. Ajya bakwitande. Ahubwo tubanze tumubaze n'izi. Mujya mucanga niba muri imbobo, niba muri imbwa z'imisega mibi z'imirizo mibi itazi ahijya n'ahigana. Simbizi. Nambabwije ukuri rero. Narakubwiye ngo uri imbwa wabyemera. Murizo. Arizo. Z'imirizo. We uyu. Z'imirizo mibi z'imbobo mbi z'abajura babi. Yesu we. Amumvara hinduru. I count you. Naniso. I'm full of you. I hate you. Ubwenge bwacuramye. Sabadi baturitamike. Urambaza iki njyewe? Narukuza njangira. Ahubwo mumamagara iki kuri bamubweshagura mu matwi munyagura mu matwi. Hanze mbabwize ukuri pe. Ndagiye kandi ntagiri. Oya buretse kugenda. Nsakuriza. Ndakora. Umva nyubiko nako kugira. Nukugira. Oya. Urukundo. Oya ururove. Umutima. Shamwese muri no kunsakuriza. Wamubonye? Wede. Nubwo akarishya ariko anarimo neza. Afite gwede. Ako nukoreho. Nukoreho. Oya ahubwo wowe nukoreho. Uwanjye petit witonde. Uwanjye. Uretse ariko wahabura kuri kureba iki? Ndi kureba ibyo rero ubwo runini. Things say they why. Maso ya nahise mara. Mwese nababonye. Afite n'inyuma heza sha. Mbona muri imbuga. Ata sheri. Umva. Ne. Njye ntabwo ndi sheri wawe. Ntukazajye. Mwandekuye mwandekera. Ndekura wangegera. Gira vuba ndekura. Avuze ngo? Ndekura. Avuze ngo iki? Wandekura. Ndekure. Abite byawe murekure gute kandi agize. Musigarane ibyawe. Oya. Hata unarabura imyaka 2 ngo yuzuze imyaka yo gutereta ntabwo aramenya gutereta. Oya uyu nguyu yarengeje imyaka yo gutereta ni icyambere cyo ngiye kazi. Umva mwabihetse imwe mwabinyenda romwe icyambere cyo ngiye ntabwo nakundana nawe. Avuze papa wanjye arahari yavuze ngo mise waje uhetse. Waje uhetse kavuze oya ngo wowe warengeje imyaka yo gutereta. Umva akaze kubwira bakazingo njye ntabwo nakundana nawe icyambere cyo rero uburyo ngana nawe urebe ukuntu ungana. Ntabwo wambaye umusheri. Ndakwanze nawe gikurikiye ntabwo nakundana nawe usa n'umusheri usa n'umuhinzi kandi njye ntabwo mu buzima bwanjye ntabwo nzigera nkundana n'umugabo w'umuhinzi wasanga uri n'umujura n'igisambo. Ikindi kubona. Akubwiye ngo iki? Saragiye. Akubwiye ngo iki? Kandi nicyo no kiri. Kandi watutse. Yarambwiye ngo arankunda ahubwo icyo nuko ibiteye danda igitomati kidacika itomati si yarata hano turi kotsa itomati ahubwo wowe jyande wisukura azagu kandi mbagira amaze kumbwira na sheri wanjye ajya avuze ngo kujyana nawe gutereta gukubitana mbiri pyo avuze ngo iki umuntu yajyana nawe gutereta ubwo se gutanga inzoga byageze avuze ngo iki wa mugani n'ibyo bikoti byawe byagukunda gute? Abikoti wagira umushumba wo muri Nyungwe.